Mutijima Janvier afite imyaka 21 y'amavuko. Tumusanze mu ishyamba rya Jari, ni mu murenge wa Gatsata, ari naho avuga akaba. Yicaye ku gashuka gashaje kandi aragaragara nk'uwihebye. Mu kiganiro cy'iminota 30 twagiranye, yatangiye adutekerereza uko byagenze kugira ngo yisange mu ishyamba amazemo imyaka 6. Yankubitaga nambaye ubusa, ariho n'izi nkovu uzibonye. Noneho nkarara kuri sima nambaye ubusa, nanariye. Noneho ishuri mba ndarireka, mba mayibobo yo mu muhanda, nkajya njya kurya imisigi hariya Nyabugogo, nkarara mu biraro hariya Nyabugogo. Niho twajyaga kurara, noneho tukabishyura 100, igiceri cy'100. Noneho wakibura, nibwo nazaga nkirarira muri iri shyamba. Noneho naba mpafitiye nk'ubwoba, wenda nk'ikintu cyaba cyankanze cyangwa hari umuntu wahankuye, nkajya kurara mu matuwarete y'abaturanyi. Abaturanye nawe kugeza se na nyina bapfuye nabo bavuze ko imitungo yakuyemo ari iye na mukase yamwirukanyemo. Ni ikibazo bavuga ko cyageze no mu buyobozi, nyamara nticyakemuwe. Ikibazo cy'uyu mwana rero ni ikibazo afitanye na mukase wamutwariye amazu, ariko tuzi ko byageze no mu buyobozi, asa nkaho yanatsinze, urebye nuko nta kubimuhesha biriho. Icyo nzi ni uko umwana yashyinguye nyina, iyi nzu bakayimuhamo inkurarwobo. Mama we bahamaze igihe kitari kinini aza kurwara, turamurwaza arapfa. Amaze gupfa bamuha inkurarwobo y'iyi nzu, kuko niwe mwana bari bafite. Ngo avemo, ngo amuhe inzu ye. Noneho ubwo umwana aragenda abivuga ku murenge, umurenge uraza, umurenge abivuga inama yabaye hariya mu ntuza mu cyerekezo. Inama, executive aravuga ati: "Wowe, uwo mugore akwiriye kugira ngo avemo, nta mpamvu yo kugira ngo agume mu nzu y'umwana. Imyaka yamazemo, ayo mafaranga twayabara, amafaranga akagira ate?" Barayabara, mbese barayabaze. Bamaze kuyabara basanga amafaranga umwana ahubwo umugore yari arengeje. Niko executive yavuze ati: "Iyo nzu igomba kugira gute? Kwisubizwa umwana." Se bamuha igikoni kimwe, igikoni akashamburete, ngo ako kazu ngo azajye abona amafaranga amutunga. Ayo mafaranga nayo ntayo bamuha. Mutijima akomeza asaba inzego z'ubuyobozi kumurenganura, bakamusubiza imitungo ye, akareka kuba mu ishyamba. Ibi ni nabyo abaturanyi be bifuza. Banyemurira ikibazo nkabona aho kuba, sinkomeze kurara hanze. Urabona no muri ibi bihe by'imvura uba usanga bingoye cyane. Nicyo nasaba ubuyobozi. Njyewe icyo nasaba ubuyobozi ni uko bwarenganura uyu mwana, akabasha guhabwa inkurarwobo yiwe, byongeyeho yuko agomba kumuzungura kwa se. Icyo twasaba ubuyobozi, bagombye gufasha uyu mwana ntabe mayibobo, ntajya arara mu bihuru, nibura bakamusabira akajya mu nzu ye. Icyo nasaba rero, nibamurenganure bo kumutesha umutwe rwose. Twe icyo dusaba ubuyobozi ni uko yahabwa imitungo ye, nawe akabasha kubaho. Urabona n'umwana muto kandi akeneye imibereho, ibintu biri kuribwa na mukase n'abana batagize n'icyo bapfana nawe. Ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata buvuga ko iki kibazo cya Mutijima butari bukizi. Iyamuremye Francois uyobora uwo murenge yabwiye itangazamakuru rya Flash ko iki kibazo agiye kugikurikirana. Aba mu ishyamba aho ngaho. Yego. Ubu n'imitungo ye ko ari n'imitungo yabo, hari uburyo yakurikiranwa buriya. Ntabwo yagira akarengane kameze gutyo, ntabwo byabashoboka. Umukobwa wa mukase agikubita amaso umunyamakuru wa Flash yahise yinjira mu nzu arafunga, kugeza ubwo twahavuye tudashoboye kumva uruhande rwa mukase wa Mutijima.